Ikaze nanone bakunzi bacu, ndabasuhuje cyane. Uyu ni wa mwanya nanone wo kuganira kuri filime yacu Mwene Data. Ngira ngo hano murabibona neza ko Soso yari yaje kuba yareba Niki ubwo bari bategereje kuba bafata ibizamini bya DNA test. Ahangaha nibwo Soso yahise agenda ubwo umuntu wari umuzaniye ibisubizo bya DNA test yari ageze hanze agiye kuba yabimuzanira, nibwo Niki yahise amubwira ati: "Sohoka ujye kuba wabizana turebe ibyo ari byo." Reka rero mbahe ikaze muze hano tube turiganirira. Ngira ngo hano murabibona neza ukuntu Soso yari arimo gufungura, arimo akuramo ibisubizo bya DNA test. Ahangaha Niki yari yumiwe cyane, arimo kwibaza ibirimo. Hano murabibona ko Soso yahise atangara, ari si twamenya ngo yari abonye ibiki, ariko uko bisa kose bisa nkaho DNA test zari zigaragaza ko Samu avukana na Nyambo, bafite amaraso amwe. Ese muratekereza ibintu biri buze kuba byaherera hehe, ko na Niki tubona ko nawe ahise abibona agahita atangara? Muratekereza ibintu biri buze kuba byaherera? Reka nongere mbahe ikaze mwebwe bakunzi bacu mudahwema kudukurikira. Ndagusaba wowe ugeze hano ari ubwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, maze dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Mwene Data, filime dukunda turi benshi. Niba ugeze hano ari ubwa mbere rero, kanda subscribe, nicyo cy'ingenzi, ndetse ugenda muri comment udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu bibona ndetse n'ukuntu utekereza bize kuba byagenda Nyambo naza gusanga koko ibi bisubizo bigaragaza ko avukana na Samu, bafite amaraso amwe. Ese uratekereza bize kuba byaherera hehe ibi bintu? Ngira ngo twe twitegereje igihe kinini, aho twe dutegereje ko Nyambo yamenya ko avukana na Samu, aho azaba afite ikimenyetso kibigaragaza cya nyacyo. Ariko ngira ngo murabona ko ahangaha ikimenyetso kibonetse. Twe twari tubizi neza ko bavukana, ariko Nyambo ntago yari yakabimenye kuko yashidikanyaga. Biriya by'ifoto yarabibonye arashidikanya, aravuga ati: "Se ubu ngubu Samu iriya foto yaba ayifite mu buhe buryo?" Ndetse yagiye akomeza gushidikanya, arimo akeka ko Samu baba bavukana. Ariko se ko turi kubona ko agiye kuba yamenya ko avukana nawe, muratekereza biri buze kuba byaherera hehe namara kuba yabimenya? Ese ari buze kuba yajya kubibwira Samu, abimubwire maze amubwire ko bavukana? Ese ibi biraza kuba byaherera hehe? Muze hano tuganire, mutubwire ukuntu mubitekereza, ndetse mutubwire n'ukuntu iyi episode ya 87 mwayibonye. Ese yaba yabashimishije? Ese ibintu mwaba mwabibonye mute? Ese muratekereza bize kuba byaherera hehe muri episode ikurikira? Ese ubundi ko tubonye ko Niki na Soso bamaze kuba bareba ibisubizo bya DNA test, ese muratekereza Niki ari buze kuba yabyemera ko babyereka Nyambo? Reka dutegereze turebe uko biri buze kugenda, ariko bitewe n'ukuntu Niki tumuzi n'umutima we mubi, ashobora kuba atakwemera ko Soso aba yabyereka Nyambo. Ese ari buze kuba yamureka cyangwa ari buze kuba yabyanga? Ibi byose turi buze kuba twabirebera hamwe muri episode ikurikira ya 88, tukareba uko ibintu biri buze kuba bimeze. Ndabasaba rero kugira ngo muze kuba muri kumwe natwe ku isaha ya saa 7 kugira ngo dukomeze kugenda twiganirira gatanu kuri gatanu, tumenye ngo ibintu biriza kuba byaherera hehe. Guys, rero reka mbashimire mwebwe mwakomeje kubana natwe, mwebwe mwadusangije ibitekerezo tukaba tugeranye ahangaha. Nawe utari wagira icyo wandika muri comment, ndagusaba kugira ngo ugende ugire icyo wandika, utubwire ko ibintu ubibona ndetse n'ukuntu utekereza biza kuba byagenda, dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu. Nawe rero utari wakanda subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo kuba wayikanda, tugakomeza kugenda turyoherwa gatanu kuri gatanu. Reka rero mbabwire ngo ciao ciao, ndabakunda cyane, duhurire mu yindi episode ikurikira. Nk'uko musanzwe mubizi rero, uru ni urubuga rw'abakunzi b'ifilime, mwari kumwe nanjye Shimirwa. Ciao ciao, nawe utaha.